Uhita uvugisha unzanye hano kunywa fanta. Nese niba ari bwo bushobozi? Ubushobozi bwese ko unzanye yakumara iki? Babe, ubu ni bwo bushobozi nari mfite. Iyi Ibintu byo iyi nari fanta mbasha gukora. nayikumena mu maso. Nese Kunywa fanta, mwari unurukije mu rugo, ndiryamiye ngo bébé ngo nsanga hano tuganire kunywa fanta. None se tuganire ku nese niba bwo bushobozi bubaye? Nyine kunywa Nzibe se fanta. kugira ngo ushimishe? Wagiye se ukiba kurutwa n'abantu bibye? Nawe genda ujye Se kwiba. Bébé, nzakora iki kugira ngo Genda ujye kwiba uze unshimishe. Ubushobozi Kuko nari mfite. nutanshimisha ndagenda, sindi bugume n'umuhungu w'umukene. Kandi ubyumve, ibyo bintu bishyire muri urwo rutwe rwawe. Ni ukurata ibisatsi gusa bidasokoje. Wabanje ukamenya gusokoza, ukamenya kuza kuvugana nanjye. Uru ni rwo rukundo. Urukundo se ni Sha. amafaranga? Urukundo no hanyuma ni iki? N'ayo magambo Wambwiye ko uri kumbwira. tuzabana mu bintu byiza. None no kuri fanta. Njye mba nawe mu bibi byo no mu byiza umereza fanta. Nese wankunze utazi ko meze? Sha, kubizi nyine nakukunze muri agasore kari mu muhanda nyamwe ufite amafaranga. Telefone wanyemereye iri he? Nese ubu ngiye mfite singiye? Banza ungurire phone mbere yo kwigura phone. Ngute gura phone njye nayo mfite se? Bébé, tuza dukore. Ntabwo Ibyiza ndi baby bizaza wawe. bisanga turi. Ntabwo ndi baby wawe. Ibyiza bihe bizaza yihari? Warabihamagaye ngo ibyiza bize biri mu nzira? Bizaza ariko. Hari aho wabihamagaye? Ntabwo nzaguma. Bihamagara Nese ubibaze. nzaguma ndi umukene? Bihamagare. Ntabwo nzaguma. Hamagara ibyo byiza ubibaze aho bigeze. Tuza dukore, igihe kizagera dukire. Wako tuvugisha ukuri, ubu najya kukwereka mu rugo. Basi soma. Soma izi ino mitobe nyine tuvuge. Reba utwanwa dushokoje udusatsi. Ubu mbwira ukuntu nzajya kukwereka data agahungu Igihe kizagera k'agakene tumeze gusa. neza. Wasanga ino myenda wayitiye. Iyo ni iyanjye isanzwe mbona nyambaye. Ndi kumva ndi no guseba. Reba nk'abantu bari kundeba hirya ndi kumwe nawe. Cyakoze umbabare uhita usohoka. Najyaga Urumva? mbona ukira status nkagira ngo Ushyira urankunda. Status uzaba mbona None- nahayidinze uko bangana, uyibona uri umwe status. Njye nari nzi ko man nari nzi ko uri umuhungu basi wabasha kwigondera icupa rya nuza hano. Ubu wabuze 100,000 byo kungurira ikintu nshaka? Mbikurese n'inzu mbamo ntabwo ari 100,000. Ibyo se birandeba nyine? Urumva utwo tugamaye twagakwiye kumbwira hano nyine? Urumva Ko icyo wambwiye ko uzankunda uko ndi. Ngana ibibazo aho ubucucu mugira bw'abasore ni ugutekereza ngo ngizangukunda uko uri. Nyine mbwira uburyo nzagukundamo uri umukene. Ibi nibyo bihari ni Ibihe bihari? Fanta? Uko mbona ntaho naguye. Fanta, nywe fanta. Yego. Nifate Uzi nsuke nayo- fanta. uzi nayo Ndareba- kugira ngo nyibone, reba uzi akazi mba nakoze reba abantu kugira ngo nyibone. badukikije hano ndi kunywa fanta. Ndi kubabona, ariko uzi Ndi akazi mba kubabona. nakoze kugira n'iyi fanta. Uzi ko ndi kumva ndi guseba se kuba nicaranye nawe kandi Wambabare ko ibyiza bizasanga tukiri Ibyo kumwe. byiza ariko warabihamagaye? Imbere Ibyo byiza wabibaje aho bigeze? Wabibajije? Ntaho nabibajije. Niba utayabajije si ngo ibyiza bizadusanga nawe Basi bizadusanga. n'agaciro n'utu duke nabashije Utwo kubona. duke Ni genda byinshi n'ibiza genda ujye tuzabisangira. kudufashisha. Ngende umukene ndi iki ku buryo uza kunywa udufanta twawe tudafite icyo tumaze gusa? Ndi kumva iki kirahure nakigukubita muri urwo rutwe rwawe rukamanyuka. Ubu nanjye Ndagukunda. mvuye mu buriri nari niryamiye ngo nje kureba ibigirwamo. Ndagukunda ariko. Urwo rukundo ugenda urukunde mama wawe. Mva imbere ahubwo abana abantu batagira ngo ngende kumwe nawe. Cyakora uvuge ko warunzaniye imfunguruzo. Umuntu wese muri buhurire hariya uvuge ko umupagasi wanjye warunzaniye imfunguruzo. Uri kubyumva? Nta kibazo. Bitabaye iby'ibyanjye nawe umuntu wese, ndeba ukuntu abantu bose bari hariya bari kutureba, nibakubaza uvuge ko uri umukozi wanjye warunzaniye imfunguruzo. Yego. Ese abantu bose twavuga ko dukundana? Ibyo ndi kukubwira uri kubyumva cyangwa ntabwo ubyumva? Nyuma hose basi tunongera dukundana. Ego. Ariko muri ibi bintu bari abantu ukuntu bari kutureba hariya, umuntu uri bukubaze, urumva ujye umuntu uri bukubaze wese uvuge ko uri umupagasi wanjye warunzaniye ibifunguzo. Uri kumva ibyo ndi kukubwira cyangwa ntabwo uri kubyumva? Kubyumva nawe. Mavide nyajyane. None urayasiga hano muri cya mavide. Ikigo ngicyo. Bébé, ndagukunda. Mva imbere jya ukunda nyoko. Urankunda se? Njye ndi iki cyawe? Urankunda kati.